twongeye kubaha ikaze ikaze kuri shuri Authentic International Academy. Ikaze wowe dukurikiye, ikaze wowe mubyeyi urerera mu ishuri Authentic International Academy. Uyu ni umwanya wo kugira ngo twongere twibukiranye cyangwa se twongere tuganire ibyiza ishuri uko riteye, uko abanyeshuri bacu bateye biga mu ishuri, nyuma y'amasomo, ibyo bakora. Hari byinshi cyane bigiye bitandukanye. Mu by'ukuri nk'uko mubizi, Authentic International Academy ni ishuri rya Kristo, ni ishuri ryigisha abana inyigisho zisanzwe rigendeye ku nyigisho ya Minisiteri y'Uburezi. Usibye n'ayo masomo babona mu ishuri, biga n'ibindi bigiye bitandukanye. Aha twavugamo nko kwiga indangagaciro za Kristo, indangagaciro agakunda ibyiza bigira. Okay. Ni karibu, nabwo turagarutse kuri Authentic International Academy kuri channel ya YouTube yacu. Aha ni wa mwanya tugira ngo tubereke bimwe mu byo abana bakora iyo bari ku ishuri. Abana bacu tubarerera ababyeyi, uretse amasomo tubaha mu ishuri Authentic International Academy, hari n'ibindi bibafasha kugira ngo amasomo yabo abashe kugenda neza. Aha twavuga bimwe mu mikino y'imyidagaduro abana nyuma y'amasomo turabatembereza, tukabajyana aho bumva bashaka, kugira ngo umwana abashe gusangisha ibyo yiga n'ibyo mu buzima busanzwe. Kuko mubibona kuri screen yawe, aha ngaha twari twasohokanye na lowa primary abana bo muri P2 na P3 na P1. Aha ngaha bari batembereye hafi aha ngaha mu karere ka Bugesera, aho abana babo bagiye kwishimira n'abarimu babo muri pisine hafi kugira ngo babashe kwishimira ko baramaze umwaka w'ishuri. Kuko mubibona murabona ko bari bishimye cyane, bari kumwe n'umuyobozi wabo akizere jamba kisita. Icyo nababwiraho ni umuyobozi ukunda abana cyane, aho murajya mugenda mumubona, murajya musanga ari kumwe n'abana nabo bishimana nabo, be gusanga abana nabo bamukunda. Uzasanga ibyo abana bakoramo ari byo akora. Mu by'ukuri si iki kindi, ni rwa rukundo, ni cya kintu cy'uburezi kimurimo. Nini nk'umuntu wize uburezi n'uwize impamvu uzasanga akora kuriya mubona. So ni umuyobozi mwiza ukunzwe n'abana nawe kandi arabakunda. Aha rero nk'uko mubibona yari yatengeranye n'abana bo muri rowa purayimari, nk'uko mubibona ku maso hari bishimye, harimo babyina wa muziki wo bashyiriramo kugira ngo abana boge bo bari kubyina. Nabo ubwabo bari bishimye cyane babyishimiye. So ni nayo mpamvu rero y'umwaka ugiye kurangira ni intego ya Authentic International Academy kugira ngo iby'abana bize babirangize mu byishimo, kugira ngo undi mwaka nujya gutangira uzatangire mbega abana basa n'aho bishimye. Rero nk'uko mubibona bari basohokanye n'abarimu babo bajya mubazanamo nk'ubwo bari bari kumwe bari koga, ku buryo nta kibazo umwana ashobora kugira hari kuko aba ari hafi y'abarezi babo. Baba baba batunguwe, barimo babaganiriza, bababaza ikibazo, bababaza uko bari kubona ibintu, nabo bari bishimye banezerewe, ubona ari byiza cyane. Ishuri Authentic International Academy ni ishuri rikoresha porogaramu ya Melodic, porogaramu ya REB,
usibye n'amasomo babona mu nyigisho zitangwa hari inyigisho zindi babongereramo zijyanye n'inyigisho za gikristo aho zikura umwana zikamugeza ku rundi rwego biciye mu ijambo ry'ukuri aha rero nk'uko mubibona abanyeshuri ba Saint National Academy ni abana bagerageza kumva kandi bagakurikiza zimwe mu ndangagaciro bakuru.